Yese mumeze mute nshuti bakunzi bayisanzure TV hirya no hino aho muhereye ibintu mete ese mumeze neza ndatekereza ko mumeze neza cyane natwe rero tumeze neza nta kibazo turashimye Imana yes rero nkuko mwemenyere tubageza amakuru yose n'amakuru mu mutakura hana amakuru meza makuru bari kugenda avugwa hirya no munyamakuru bitandukanye byo mu Rwanda tudatinze umugororwa umuntu warufunze afashe mugenzi we amwicira muri gereza amuteye umusumari mu mutwe mwabantu mwe ibintu n'amahano n'amahano pe ibintu bibaye muri gereza abantu benshi birabatunguye nyine ntago abantu bose bari ntago abantu bari kumva uko bigenze ese mu byukuri ikintu kibiteye ni igiki umugororwa yari yarakatiwe genocide yakorewe abatutsi yakoze genocide muri 1994 uyu nguyu rero uwo bari bafunganywe rero ageze gutya aramwicaye amuteye umusumari mu mutwe ibyo ngibyo byabereye byose ndaje mbibabwire muri inkuru naguteguriye nshuti yanjye ngira nkubwire ngo kanda subscribe niba utarabikora hanyuma nkuko mubimenyerera amakuru ya mbambagezaho na makuru ma mutakura handi rero ndaje nkugeze inkuru ku buryo burambuye ntuje kure Yes rero ni umugororwa witwa Hitimana Posiye warufungiye ibyaha bya genocide muri gereza ya Butare yishe mugenzi we baregwa ibyaha bimwe amuteye umusumari mu mutwe namwe mu nyumvira ubwo bugome busigaye buriho twibukiranye ko uyu muntu yafunzwe ashinjwa ibyaha bya genocide yakorewe abatutsi mu byukuri uyu nguyu amaze gufungwa akatirwa imyaka ngira ngo ndaza kubibabwira hafi ngira ngo 30 urumva rero none yafashe mugenzi we amutera umusumari mu mutwe ahita amwica ndaje ndababwira n'amanyanga yakoze mu byukuri yari yanze kubivuga yari yanze kubyemera ndaje ndababwira amanyanga yakoze none igitangaje nyuma yaho yaje guhita amera nk'urembye ahita yijyana abahita bamujyana muri mu bitaro i Butare ndaje mbabwire so rero amakuru aturuka mu rwego mu muryango wa nyakwigendera ni nuko ngo nyuma yo kugirirwa nabi na mugenzi we yitwa Nzungize Vincent wari umaze imyaka 18 muri gereza nawe nyuma yo guhamywa ibyaha bya genocide rero yangayisa guhumure ajyanwa kwa muganga yagejwereho ku bitaro bya Kabutare ni ukuvuga byane bya Sashibien bya bitaro bya kaminuza bya Butare rero ngo yitabweho ngo ariko biranga yoherezwa ku bitaro bya CHIB rero ngo ni nabyo byamwohereje mu bitaro bya kaminuza bya Kigali byabashije kumukuvumbura ko yatewe umusumari mu mutwe nyuma yo kumucisha mu cyuma urimo murabyumva nyuma yaho nyine bakomeje kureba ibyo ari byo biranga ubwo rero nyuma yaho nibwo bamucishije mu cyuma basanga kumbe bamuteye umusumari mu mutwe urumva Hitimana no wishe mugenzi we wafunzwe tariki ya 17 z'ukwezi kwa 10 1994 nyuma yo guhamywa n'ibyaha bya genocide agakatirwa igifungo cy'imyaka 30 ubu yarasigaje imyaka 5 muri gereza wumve ni wa ngo haburaga imyaka 5 yonyine uyu nguyu yagahita arekurwa ariko wumva yaramaze imyaka 20 n'itanu yarashigaje indi 5 agahita ava muri gereza none umva icyaha akoze kweri koko yaragiye kurangiza urumva niyo mpamvu abantu benshi bajya bavuga ngo rero aba bantu bakoze genocide bakica abantu bangana kuriya ashaka kuba bahita bahungabana mu buryo bubagiraho ingaruka zikomeye cyane ku buryo umuntu ku buryo rimwe na rimwe abantu baba bavuga ngo rero ngo birashoboka ko uyu muntu kugaruka mu muryango nyarwanda akahisanga bisaba amasomo adasanzwe urumva rero nk'ahangaha mu kiganiro n'umuvugizi w'urwego rw'abagororwa chief senior superintendent Sengabo Hillary yavuze ko urupfu rw'uyu mugororwa rwababaje rubabaje ndetse ko ari ubwa mbere ibintu nk'ibi bibaye muri gereza zo mu Rwanda mu magambo rero yagize ati biduteye isoni rikomeye ryo kuvuga ngo nyuma y'imyaka 25 umuntu wakoze ibintu bya kinyamaswa muri genocide kuba yongeye agakora ibindi nabyo bya kinyamaswa byaduhaye isomo ryo gutekereza byimbitse ku myitwarire y'abagororwa mbere yo gusubira mu buzima busanzwe uri kumurimo murabyumva urumva Sengabo yavuze ati rero nyuma yo kuba hashize imyaka 20 n'ingahe umuntu yakoze amahano y'ubunyamaswa nk'ariya ariko nyuma y'imyaka yarishize
nanone umuntu aracyafite icyo kibazo mu mutwe cyo kuba adatinya gufata umuntu akamu kuba adatinya gufata umuntu akamwica akamutera umusumari mu mutwe akamwica. So urumva ko rero ari iki, ari ikibazo gikomeye, ni ikibazo gikwiriye kwitabwaho mu buryo budasanzwe, kuko mu by'ukuri ni ibintu nyine umuntu wese yatekereza. Urumva nahirari umuvugizi w'urwego rw'ibigo rushinzwe imfungwa n'abagororwa aravuga ati mu by'ukuri ibi bintu nkurikije ukuntu ndi kubibona biradutera impungenge zo gutekereza ngo ese ubu ngubu uyu muntu nituramuka abantu nituramuka tubarekuye tukabemera bakajya mu muryango nyarwanda, aho basanga abo bahemukiye, aho basanga abababariye, aho basanga abo basabye imbabazi mu rwiyerurutso, dore ko nk'ubu ngubu bigaragare ko uyu nguni mba yaba yarasabye imbabazi mu by'ukuri aba yazisabye mu rwiyerurutso. So ubwo rero nyine byateye abantu kwibaza ngo ariko se ibi bintu bimeze bite, urumva ese nibaramuka basubiye mu muryango nyarwanda bizagenda bite? Rero Sengabo yavuze ati turabona ko biduha umukoro uhambaye wo kureba icyakorwa mu gihe mu by'ukuri aba bantu baba basuye mu muryango nyarwanda. Rero imibare igaragaza ko nibura abantu basaga 800 bafungiwe ibyaha bya jenoside bazafungurwa muri uyu mwaka wa 2019, muri 2020 babe 920 bagere ku 946 muri 2021, babe rero 3322, naho 2012 mu mwaka 2012 mu mwaka 2023. Urumva ko uko bukiye nuko bwije abantu bafungiwe ibyaha bya jenoside bagenda barangiza ibihano bagenda biyongera, rero bakagaruka mu muryango nyarwanda. Urumva bagiye bakatirwa imyaka 30, 20 n'ingahe, ariko yari myinshi icyo gihe, ariko yararangiye iragenda irangira. Ikibazo rero nuko bamwe muri bo bagaruka n'undi ugasanga baracyafite ya mahindi bajyanyemo mu by'ukuri y'ubunyamaswa, ibintu bitari byiza na gato. So rero ngo hari impungenge z'uburyo aba bantu bazisanga mu muryango nyarwanda, niba koko bazaba baragororotse ku buryo bashobora kubana neza n'abandi. Urupfu rw'uyu mugororwa rurasa n'urutuma izi mpungenge ziyongera. Umugororwa rero wishe mugenzi we yashyikirijwe urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha kugira ngo iperereza rikomeze. Ntiharamenyekana n'icyo mugenzi we ngo yishe ngo mu by'ukuri bapfaga, ariko ntabwo numva uburyo ese umuntu mwapfa iki ku buryo wamwica, ni ikihe kintu waba upfa n'umuntu ku buryo wamwica. Icyo nshatse kubabwira none, ikindi nababwira ni uko ibi ngibi atari ubwa mbere bibaye, kubera ko na 2017 byarabaye. Reka nkubwire ukuntu byagenze. Naho mu by'ukuri amakuru Umuseke watangaje avuga ko mu ijoro ryo ku wa gatanu tariki 28 rishyira ku wa gatandatu tariki 29/5/2017, umugororwa witwa Minani Froduwari yarwanye na mugenzi we bari bafunganye muri gereza ya Nyanza, bimuviramo gukomereka ajyanwa kwa muganga. Ariko icyo gihe kuri 29/5 asa kwitaba Imana. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa Sengabo Hillary yatangaje ikinyamakuru Umuseke ko abagororwa barwanye mu masaha ya nijoro, urumva saa yine z'ijoro baza gupfa, umwe rero asa gupfa. Rero avuga ko uyu witabye Imana yari yakomeretse cyane akaza kujyanwa ku bitaro bya Nyanza akaza kurangira ashizemo umwuka. Impamvu mbasomeye iyi nkuru nagira ngo mbabwire urugomo rujya rubera mu magereza ku buryo rimwe na rimwe usanga abantu bicanye. Ariko aha ngaho iyi kesi y'uyu muntu wafashe mugenzi we akamutera umusumari mu mutwe, urumva ko atari kesi yo, ntabwo ari kesi yoroshye ku buryo wavuga ngo ni ibisanzwe cyangwa ngo ni urugomo cyangwa ngo ni ukurwana bya bishobora gukurura n'amakimbirane azana kurwana, wenda yamara kuzana kurwana wenda abantu bakaba bakomeretsanya. Ibintu bijyanye no gufata umusumari umuntu akawutera mugenzi we mu mutwe, urumva ko ari indi kesi mu by'ukuri utapfa gutahita uvuga ngo ni kesi yoroshye. Urumva so rero ngira ngo birumvikana yuko urwego rushinzwe imfungwa n'abagororwa mu by'ukuri ruracyafite akazi katoroshye rwose nk'uko bigaragara. Ariko twavuga ngo hari benshi bagororotse nubwo bimeze bityo, hari benshi bagiye bahinduka mu buryo bugaragara. So rero niyo nkuru nari ngufite uyu munsi, najya nkubwire ngo kanda subscribe niba utarabikora. Ni inkuru nari ngufite yavugaga ko muri gereza habaye
umugabo warufunze imyaka 30 mu byaha ashinjwa bya genocide yakorewe abatutsi. Rero uyu nguyu yaje gutinyuka gufata mugenzi we amutera umusumari mu mutwe aramwica. Yari yabanje no kubihisha, bari ubundi bo bibwiraga yuko yari yababwiye ngo yamukubisibuye ngo niwe yamukubise. Kumbe iryo buyahugu yarifasha ritsindagiza umusumari mu mutwe. N'ubwicanyi buteye ubwoba, umuntu yakibaza aho uwo musumari yawukuye, aho iryo buye yarikuye, ntabwo biba byoroshye. Urumva ko ari ibintu yari yarateguye, ni umugambi koko yari yateguye, awutekereza aravuga ati nzabigenza gutya kuko birashoboka ko ibi byombi yaba yarabikuye nko hanze, wenda bagiye nko mu mirimo nsimbura gifungo cyangwa bagiye nko mu bindi bikorwa akagenda akawuzana akawubika akavuga ati nzawukoresha akantu umunsi umwe. Rero biraho umukoro rero inzego zitandukanye mu Rwanda zo kugira icyo zakora. Niwe rero turabashimiye mukomeze umwanya natwe ku wacu wa YouTube, Isanzwe TV, mukuna akagaruka sinashaka.